umuntu azajya azahonda urugi nkaho aje gusabiriza ni karibu rwose nabo twa twamenye kari mwebwe karibu se kari bibiki nyoko buja hari aho hari bari abakobwa babiri baje hano neza neza full mukoko bahuye n'inzozi na Rayndos oya muhobere neza umukomeze wobera umutambi n'acyo nyibaye uburi mu gituza cy'umutambi Nisi muri abajura cyangwa ni ibintu mwadupangiye ni ibiki? Twarebye dusanga batabasoranga ngo natwe tuhasigare tuviremo. Bande badusora se? Reba mumbwire. Mva muze hano, muze hano, muze hano. Muze se nyine. Mwicare hano. Mufite icyo kibazo gishobora gutuma mugenda. Ndashaka kugira ubuzima bwose. Nanjye nkubwira ubwanjye. Tangira. Nokura uko ndivuga ngo nabayeho ubuzima buri kandi bubabaje mama yantaye mfite imyaka 5 ndi mbogo muri Kigali mbaho nabi nza kuza kubona umugabo aramfasha arambwira ajyana muri mu bintu byo kwiga mekanike mba umutandi boye nyine kugeza n'ubu ngubu mbaho mu buzima bubi kuva nyifite imyaka 5 kugeza n'ubu ngubu ndeba uko ngo ndumva bibi byawe bitoroshye gusa nanjye kumbona ngewe ndi mu bakobwa bari bakize muri Kigali bakize mfite inzu yanjye nakundi twanahuye nkubwiye ko namaze no kugura indi nzu uko nyine nahuye n'abateka mutwe gusa nanjye nabayeho mu cyaro ariko byari kera cyane ngira ngo nzi Kigali ndafatisha byatare bana nari umuntu ufite amafaranga menshi arenze maki nzwi Kigali gusa arishye nshaka kukira nagwesha makiniki n'urwo rugendo rwanjye nyine ko kuba ndinari indaya uremo n'agasaza nyine ari ngiye gukura kanera inda ngo wakanye ndatwite akakanye ufite inda yego Nese makuru ukabona ko nzabatonga wowe n'umwana wawe nkabishobora ureba ubuzima ndimo ubwo nyine nakunda ngine ubwo nabitakunda ubwo reka ngende umva makuru nakubwira cyo ni kimwe guma hangaha
ndemera kubafasha n'umwana wawe sibyo gusa ikindi arahantu nateganyaga amafaranga ndashaka kuguha igishoro ugakora ukajya ujya gukora nanjye nkakora tugahuriza hamwe urabyumva ute nkuko se simva no kuvuze neza aho ukoreka ngo uhembe mabuja ntabwo twakwemera guhomba ntabwo kubera guhomba amezi arindwi ashize tudahembwa nasibyo ngibi itabizo ntiyabara abantu rusa njye nari bakoresha njye narabakoresha ku buryo mvuga ngo ntabwo mwakwemera guhomba ntabwo twaviramo ntabwo mwasaze noneho twadufashe umwanzuro yuko natwe tuyihereza turayikenyerera umva mbabwire mbiba iyo ntangaro y'umwanzuro mushobora gufata murabona kudufasha ngo dushakishe barabagizi ba nabi barabajura b'abana babi ngo tubashikize polisi muradutorana mu bibazo nose ko twabonye muzanamo hano tuzana hano ngo igitsurwa mbere mbonye muri uru rugo ubwa mbere ariko nibo mwaje muje mukurikiye none se nk'iterevyo ko ari ngiye wiyizaniye iterevyo mwabitwaye ni iyabo ariko namwe mu minsi mumaze hano twarabakoreye iminsi ingahe iminsi ine mbishura angahe ariko n'isaha imwe irabarwa nangahe mwamuvugana kuri telefone yewe isaha imwe rwose akira nyine amafaranga azabona twese nose ngiye mwamishije icy'ubundi acha nawe kandi batuma nyasubira nawe byose mu biburi yanyihera yose amuzasigara apfuye kuyafata n'ubundi ku byose wari ubihombye kandi ubu nasubizayo kandi mukicara hano twese ubu se ngiye kuba ari kunyishyuza amafaranga y'inzu ubu ndishyura amafaranga y'inzu ntabayemo ngiye kora kwishyura abakozi mwebwe mubiziranye uko mwaje tubizanye hiki tubizanye hiki muri kuvuga ngo dore baratwaye televiziyo ngo nimbishe amezi ngo bamaze gukora hano Je suis un peu plus de temps. Imisi nerege uno musi ne mwishi bapicwa ko ta televiziyo ari nagemo hana gaciro byibira abakozi bo mu rugo bane se ngiyewe ntabwo nagusanze muri uru rugo ngiye mba numva aho bona wakansomane nibyo ngiye bapicwa wabwe ko izi ne televiziyo ari yawe hari byo byo amwe amufite tuza mu nzu kuki mutakuba hano mu nzu aho jero amugore avuye hano nago mu munsi ngiki uri ya mudamu yitwa ngona uri yafashe mu bimba amurenza iri ya porotayi hari yure Jawi komere se byamubimba biri mu mugongo abifanye. Numubona bino yaje bura yaje yabora. Bora se ungasoka ba hano mutishwe. Cyo si ikibazo twanaganira nawe. Aho se mukafata televiziyo sari mutari sari nzabanye ko buje. Mudufumwe nkamwe mudufashije iki? Aga nambe mushyize mu gaciro. Ubu se tumaza amezi arindwi. None se twebwe twavugirwa rwani kiri bamwe. Iminsi ntabwo maze iminsi ni mu. Tugasigara twenye. Akira gufasha n'amafaranga nawe. Nuno twicare dutekereze dutekereze icyo tugomba gukora. Ahubwo uru rugo turabigenza gute mba kwisha faranga rwose mbwiye mba ufite nimero za ngona nimba ari ngogi nimba ari ingagi nimba ari ngungurube nimba se ninde nimero ya ngona ngira twamukura hehe oya turakora iki nshaka twamuhamagara nose ni yavuze ko ejo azagara ndabereka mbabwire ko twabigenza nose oya ntabwo nge sinakwishura nkubwiye ngo ndisho kesha ntabwo uzi ku amafaranga nayavunikiye hehe wayavunikiye gute se muko ntiwayibye kubahane twubahane niwayibye ntanje shika tuganire mu bwiko tugenze yino nzu shika mu bwiko tugenze kutafite ni atara uri bakure mu nyine shika kibazo cyawe mu bwiko tugenze mu bwiko tugenye kubigenza kusura no byaje byuka buri munsi bya mu gitondo ari itaba ari inzoga ibyo bintu uzabasha kuba muri ubwo buzima bakora ubuzima nibwo nakuriyemo kugeza ngeza nga rero ntabwo ushobora kuba imbuzi ngo cyangwa ubinshe none se ko nshimye ko wenyine ari byo uri kurya bintu kugaburiye ngenda rya
ikintu cyo nakubwira cyo no kwaje ujya gukora sundi na mafaranga ufite sinakubwiye ibibazo byose aya na kimwe nasize amafaranga yose yarashize ubu nta kintu nsigaranye kuzajya ujya gukora ukazana amafaranga nanjye nkajya gukora tugashyira hamwe urabyumva ikibazo nta kibazo gususa neza cyane mese shiri wagiye mu cyumba se wakora ibintu utanareye koko wakora ibintu utanareye nta ntege mfite nta ntege ufite ntituragerageza gake gake si byo mani turahubwo ukuntu bimeze uzi ko aba bakobwa banyumije mani abantu tumara iminsi ibiri tutararya n'akantu na gatoya babitse amafaranga mu mufuka hari wose urabona imenwe itari imaze kumva ese urabona yari iyi ni malaria umunwa wahiye yari malaria ndwaye bayaryamanye mu mufuka hari ariko uzi ikintu mbonye shahura umuntu w'umugabo kabisa ni ukuri kw'imana umuntu w'umugabo cya gitekerezo cyo gusohora frati zukuye tutayisora nta amafaranga twari kubona mana utarutangiye kuzana ubugoryi ngo yigize umupadiri ngo ni za sheri oya ntagaruka kwigira sheri mana nge narebye urumva ebana rega bibaho biriye gusa nawe urabizi ntaga agafaranga nakanyuraho mana amafaranga y'amezi arindwi we warenga ukanyuraho si ibyo bibaho kubizi gusa ashituye aya mbere mbanda yafashe bazanye andi mbona ubaye nkuyanze bura nasengaga we ngo imana imbabare nayo yange bayame none wanyagwire ifaranga ngerengere waryanga mani wagiye utuza ariko ahubwo umva nungutse igitekerezo tubipange gute buryo abakobwa twazaza tubakuraho amafaranga ukwezi kugera ukabona kwishyura biragoranye usohora furate ntabwo uzajya urenza igipangu dore ahubwo ukuntu tugiye kubikora urumva ndashaka jyewe kugukoma 15,000 bampaye nyine urumva noneho wowe unteretere gatarina umwemeze yuko ugiye imbeba y'inzungu mvukana na ngondo ibyo ngibyo ndiko byumva ariko dore ikintu cya mbere ugomba gukora do akusimana ubundi wowe bakuroza amafaranga urabona gufata umuntu w'imbwa nkawe nkajya kubwira umuntu ukuntu urenze uriwo mu rwego rwo hejuru marye ndi imbwa uri imbwa niba wumva utari imbwa uri umuntu w'umugabo genda ujya kumwibwirira igireyo ntari bindimbwa ariko umenye ko buriya ndimbwa y'Imana erega ibyago bigwirira abagabo imbwa zigaramiye abagabo bararya imbwa zikishyura kandi avoka y'imbwa ibuhiye wese ntabwo ubizi Wawes
Oya n'utwawe se tuzanga ari utwawe. None se ko mbona utaberewe no kuzunguza utuntu nk'uto. Ye mbona. Ibyivuga ugende. Bona ikiza. Wajya ukora utundi tuntu tutari utunguto. Ugakora nk'akandi kazi. Cyangwa se bishoboka umuntu ntiyagushyira no mu magose. Ariko koko yapfuye nawe utayiryaho. Nta utamenyera koko. Umva mva mu maso. Nge mbona wapi wizana amarere maremare. Ikiza nuko washaka kandi kazi kakarezi nawe kakubereye. Mfashe umvira. Vuga umvira. Oya, shaka witware neza buriya n'ubunyobwa naguka ntiyekenyera nabirenze. Wahekenya se ku bunyobwa. Kose kufata n'ubumujinyara. Ngatumuka rero. Numuke. Ya, amamba yo gutumuka. Nge mbona nakwikundiye. Aha, subira n'ibinyobwa byawe maze ugende mvuye maso. Reka. Ariko burya muri irya kweri. Abantu bazembageza utuntu nk'utu ngutu. Nabonaga uri mugenzi wanjye, none wowe. N'ubunyobwa nkwawe urabunje ukunye. Nge nari nzi ko twakumvikana, none utangiye kunyiryaho. Nge ndi ku rwego rwawe. Uri mwiza ariko uko wabuza kose. Uko wabuza kose ikiza nuko mbona ufite diplome yawe ariko iriya diplome nta nubwo ikubereye. Fasha uvuge umvira mu maso. Reka reka. Ubwo nyiriyeho nyine. Nuko warakaye. Wacyaturahariye. Ntabwo narakaye icy'ingenzi murakiza. Mama nyine twabitekerejeho. Tubyigaho twese hamwe dutekereza ko aho kugira ngo twe tuzabe victime ya mu bakobwa kandi tumazemo hano iminsi mike turavuga ngo reka nze duhindure contract noneho twebwe mudusinyire basi tuzishyura kuri aho kwezi kumwe twishe n'ukundi basi tuzabamo nukuru mama dutekerezaho baba bakobwa njye cyamubiba njye nzajya gushakira nzajya kuzana ndakize mu cyaro babwiye ko maze amezi icyenda nabasanze hano ntago ari njye wabashyize mu nzu nabwirwa n'iki ko muhamaze icyo cyumweru icyo ni ikibazo cyo ubaze mbeba nuko nose reka ntiwarusanzwe uza hano serera namwe ntabwo warusanzwe uza hano none se base reka tanto uzaze jo tanto uzaze ku cyumweru tanto mami mama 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 zanyu mama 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 zanyu please nanjye bagiye banyi bagiye bamwatse amafaranga gatarimwe okay nyine nakubwira ngo ndishura base ukwezi ko tugiye kubamo sibyo akundi mama ngiye n'umutsi igitekerezo wabihoreye ukabandikira ukemerewe dire umva ko baduheza sante maze ndazizi ngwiki ukwezi kumwe numvaga ukuku apana kumwe numvaga twahindura amasezerano turemeye no tuzatuyibamo tuyishura sibyo twaje hano tuzi ko waje kuducumbikira ariko nimba bigeze aho kwishura nta kibazo nge ndemera ndashaka akazi nkora hari amafaranga mfite ndemera basi mbishure n'amezi atatu dutangirire muduhe kontra nshyashya gatarina n'umwana mwiza mu buzima busanzwe buriya kumubona gutya nge ndasari ndi umusilamu kazi nta mico mibingira usari bishyire ku ruhande ubu turi muri business I want money please ndahubwo amafaranga dukore basi kontra nshyashya nyine mwandike ariko kunyishyura amezi atandatu amezi atandatu kandi ayo mezi atandatu ukwezi kumwe ugomba kuba kose iyo kuko ubu ngubu abagore ndababonye kurabara urukira mezi atandatu tubara atanu ubwo ukwezi kumwe namwe nimushaka kuzana imikino nzaba ndeba ibyanyu munyishyure mutubare basi tuguhane urabona njyewe mu buzima busanzwe sindabona akazi neza kari peremanani ariko tukabaha amezane basi amezane ishyire mu mwanya wacu uri umubyeyi tungana n'umukobwa wawe mama bitekerezeho sabirya bati ubu nongere mfate inzu yanjye nyiha abagore baratandukanye bamwe bafite imico mibi niba mutabonye amezi atandatu mu nzu yanjye bakoma wabandikiye ko ngusabye imbabazi oye nta kibazo nta kibazo tuzaguha ejo nta kibazo muzaze tuyoboye njye bandikira sizi tabitese yo meze bitese mabuja ko ni mirongo itanu n'isenangahe
ni bibiri ubona ko ari cyiza rwose.